Ndagusuhuje cyane nshuti muvandimwe, ngushimiye uyu mwanya utanga ukumva bino ibyigisho bibasha kukugirira akamaro, ndetse ubikurikira wese uyu munsi abasha gushimira Imana ko yaduhaye iki gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya. Tumaze iminsi itari mikeya turi kwiga. Uyu munsi turi ku cyigisho cya 8 kitubwira ngo gutegeka irari ry'ibyo kurya. Ni ingingo ngari ariko kandi dukwiriye kwitondera cyane, tugasaba Imana kugira ngo idushoboze kubahiriza ibyo dusabwa nayo. Ingingo tugiye kuganiraho uyu munsi iri kuri page 166, ni ku kagingo ka 251 kavuga ngo kuba ingirakamaro kw'abakozi b'Imana guterwa no kugenga irari. Kugira ngo umuntu abe ingirakamaro mu kintu cyose yaba akora, mu kazi kose yaba akora, bisaba ko uwo muntu agenga irari rye. Nimusobanurire abizera akamaro ko kwirinda igishuko cyo kugira umururumba. Aha niho benshi batsindirwa. Nimubasobanurire uburyo umubiri n'umwuka ari nk'isanga n'ingoyi, mubereke ko ari ngombwa kubirindira hamwe byombi bikamererwa neza. Abirundumurira mu irari bagacogoza imbaraga zabo z'umubiri kandi bagaca intege ubushobozi bwabo bwo gutekereza, bazagerwaho n'ingaruka bitinze cyangwa bitebutse, nk'ingaruka zo kwica amategeko agenga umubiri. Kristo yatanze ubugingo bwe ngo bube inshungu y'umunyabyaha. Umucunguzi w'isi yari azi ko kugira umururumba w'irari mu mirire n'iminywere biteza ubumuga bw'umubiri kandi bikica imbaraga zo kwitegereza, ku buryo umuntu aba atagishobora gutandukanya ibyera kandi iby'iteka ryose n'ibyanduye. Yari azi ko gukoresha irari uko wishakiye byonona ubushobozi bw'intekerezo, kandi ko icyo umuntu akeneye kurenza ibindi ari uguhinduka k'umutima, umwuka n'ubugingo. Umuntu akareka imibereho yo kwikunda akakira imibereho yo kwiyanga no kwitanga. Uhoraho Imana ibafashe mwebwe abagaragu be, kugira ngo uyu muburo muwurarikire ababwiriza kandi mukangure amatorero asinziriye. Imirimo yanyu nk'abaganga n'abapasiteri ijye yuzuzanya. Iyi niyo mpamvu ibigo byacu by'ubuvuzi byashyiriweho, kugira ngo bibwirize ukuri ko kwirinda nyakuri. Nk'ubwoko bw'Imana dukeneye ivugurura, by'umwihariko abagabura n'abigisha ijambo ry'Imana. Nahawe aya mabwiriza yo kubwira abapasiteri n'abaperezida ba za firidi na konferanse zacu, kugira ngo mube abakozi b'ingirakamaro mu murimo w'Imana wo gukiza abagiye kurimbuka. Biterwa cyane n'umwete mufite mu gutsinda irari. Rero nimuharanire gutsinda icyifuzo cyo guhaza irari. Ubu si ubutumwa ku bayobozi gusa. Nshuti nawe uteze amatwi, haranira gutsinda icyifuzo cyo guhaza irari, kandi nimubigeraho muzabasha gutegeka ibyifuzo byanyu mu buryo bworoshye. Icyo gihe rero imbaraga z'ubwenge n'ibitekerezo bizagira imbaraga, kandi bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama hamwe n'ubuhamya bw'ijambo ryayo. Amen. Rero bavandimwe, dukwiriye kuba ingirakamaro nk'abakozi b'Imana, ariko ibyo tuzabigeraho nk'umusaruro wo kugenga irari ryacu. Reka Imana ibidushoboze kandi iduhe imbaraga yayo muri iki gitondo mu izina rya Yesu. Amen.